mama dia. Jisimana ndakuwa na wakanyago. Kanu wana kagatukoro hasubanya kuyusoko. Dura kuna ina huku. Kareka mama Jackie. Uye uchorozo chiri hanzo hano. Ako mama dia. Wajio mbabari. Ichuarezo. Jihuri ya heno gusuhuza nyangumo chwa nabijiru tatao. Awa sana abgerigwa ni chofu ya nana kafuka munga wambai. Usikuwa na jisimu yusoko. Nhabo nubujua wari mokwiri. Bashiraga minera hagati y'umuntu na mugenzi we kandi nkabona bose bambaga gapfuka muntu mama dia aho bucyara turayoboka ariko jya kubwo nta nisoni turaza kuyoboka ubwo n'ubuzima bwa urengera eh Jackie amagara sesekara nayo gwa mugore ntushake witonde ru rusi kaka duma wakarangije gira vuba Niko shaka. Ibi ntango ari bitu byashuri kwangiza mwana kokaje. Kandagira ukara bihuriye he no kwangiza ibitu byaso hari amunzu ntango naguze ibafu ni domora. Asa mama, ko numvubwira shaka nawe hari ko sarimo. Umva muko ibyo byakorana n'ibindebe. Ibiti byaso akadomara kaso. Mukanya araje murasorera kandi igende. Za dukore kandagira ukara ndabona mama atabyumva. Teta, ugiye? Ndi mu class. Mbe mama iri banza mbaraga pfukamye. Nakoze cyane. Ugiye udakarabye intoki? Ukaraba se niki? Mu rugo mvuye yo mwanabye. Na muntu nashubujije kandi meze neza na burwayi mfite. Kwa mkubu zuku uzi mwagawari njini. Na guziko ukira inochi, ali mwe munga amba zuku inda kuna virus. Ichiwelezo jichichi jesu yosu. Ukira inochi wa mkubu gawu. Nungu zi mwagawu. Ubugomba gukara wanezi inochi. Ugakara waneza mchiganza, ugakura munzara. Kukubela kumunza na mwagawu ni wamenye ni mbali wa korona virus ili. Ugakura hanu hosu kajendu wa kora. Jiguza na hosu ga kora. Jiguza ugomba gukara wa. Nimi nama segonda mirungini yosu. Urakoze chana. Ni se kombonije mu cyumba cy'abakobwa nkabona nta mwanya umazemo hari service baguhaye ndagenda karaba jeje gukaraba nyine ndambura ndasohoka se ko naherutse kera wajyaga mu gasanga nta bikoresho birimo bihagije ibikoresho by'isuku ntabyo na pads zarashize ndetse nta n'amazi arimo n'amasabune ubu hari byo bazanye byose nasanzwe birimo harimo toilet paper pads n'igitanda cyo kuryamamo n'irwayo utameze neza uzi cyari umuntu akijya mu mihango uziko nigaga nka rimwe mu cyumweru bumwe sinaza kuko nabaga mfite ipfunwe ryuko abandi banyeshuri bari bunseke kuko nabaga niyanduje ese ndagenza ngo amazi ndakaraba ndambara ndasohoka sha ndumva ari byiza saba baye kangerewe nanjye nirebere nsikaye nsanjye mu masomo Lucy, Ru, Vayan, Maru, itai ni yani. Esa ravan ba tu ranywa na mwa ni lava kujana esa kuwa katere tu maru kwa kwa. Dia ubai, Ru na we. Chali kona idiani, amakosa sayani. Papa tabge je ariwa na kavu. Mesto pani wakwa kora mno jose. Kani na mama na we, na ganyum.
Ajya kuri izo dodera arimo gusera mama asoroma ndayimubwiye ngo yango ndi buzironge ngaraziironga ngo nibaranyiza ngo bazike yewe kabishye wabona nabana barwanya inzoka za buri munsi nizo ndwara nyine ziterwa n'umwanda kuba badafite n'ubwumenyi buhagije gukora isuku yabo kandi isuku burya nta nubwo isaba bya mirenge n'ukuri pe none ubwiherero bwabo nago bukurungiye hejuru nabatiriwe burarangaye ahubwo sugura mbuga beza bafana kuba kubwihererora Ngaza nijoro yasinze. Yewe sha mwana wabihorere akamaro k'isuku bazakamenya isi zagira ngo ibigire. Cyane rwose. Ahubwo mwana wa genda ubanzure amazi natetse niba yahoze uyashyire muri ka kadomora uyatereka ahandi. Ngaho nange reka nk'iki dutwikira amatafari. Ariko papa shaka nkurikije ibintu nakomeje kubona uyu munsi ndabona dukure kwisubira. Kwirinde tugire isuku rugo rwacu. Umuntu aca inyuma akabona twarubatse ariko iyo mwanda muri uru rugo ukuriye kuva Papa Shaka, baba radufata umwanzuro w'ibi bintu twisubireho. Twigane n'abandi. Twe kubicira gimigani muri aka kadugudu.